Turiya dusore twambaye neza we turabireba, turiho twinjira kuri sitade turabireba, kugira ngo dukine n'iriya kipe we turabireba. Yes, mwaramutse neza. Birumvikana tuba tuje twihuta cyane kugira ngo tubabwire amakuru aba aramutse avugwa. Ikinzinduye muri iki gitondo, nta kintu nshaka kubabwira, ni uko noneho ikipe ya AS Kigali mu mwambaro wa kabiri yarayerekanye nimugoroba hagaragayemo umwambaro w'ubururu n'umweru, ibintu abakunzi b'umupira w'amaguru mu Rwanda batari kuvugaho rumwe, kuba uyu mwenda umenyerewe ku ikipe ya hano mu Rwanda bita Rayon Sport. Birumvikana abafana bayo ntabwo babyakiriye neza, akaba ariyo mpamvu kuri aya masaha rwose nakiriye umwe mu basesengura hafi, akunda gusesengura ibijyanye n'amakuru, ariko muri aka kanya mwiyambaje nk'umuntu nawe ujya ukurikirana umupira, bamwita Gerard, nawe ngo ambwire nimba koko iki ari ikibazo gishobora guteza impaka ku mpande zombi, abafana ba Rayon Sport ndetse n'abafana ba Kigali. Ese kuba AS Kigali imuritse uyu mwenda w'ubururu n'umweru izajya yambara yasohotse, ibi bisobanuye iki ku ikipe ya Rayon Sport cyangwa ku bakunzi b'ikipe ya AS Kigali? Nibyo koko, ikipe ya AS de Kigali yaraye imuritse umwenda w'ubururu n'umweru twe tumenyereye ku ikipe ya Rayon Sport imaze imyaka myinshi. Bivuze ngo warumbaje uti bizateza izihe ngaruka muri rusange mu bafana ba Rayon Sport ndetse na AS de Kigali? Uburyo ngewe ndimo kwibonamo muri rusange nyine, byanga bikunda ikipe ya Rayon Sport yari imaze kuba ubukombe, yaba mu mahanga ndetse na hano mu Rwanda ndetse no mu karere muri rusange. Ibi ngibi bigiye ni mu rwego rwa compétition cyangwa mu rwego rwo guhatana. Ikipe ya AS de Kigali navuga ko igiye kwikura abanzi. Ndakeka ntago abantu bari bubishime cyane. Ya mbo ni ukuvuga ngo yakagombye kuba yashatse nk'irindi bara, kuko biragaragaza ubukeba, yaba muri siporo mpuzamahanga uko abantu bari bubibone, ndetse na hano mu Rwanda uko tubibone. Ntabwo biri bwakirwe neza, birazana impagara hagati y'amakipe yombi. Ok, birumvikana, aho ni Gerard. Rwose ni abantu benshi bari kugenda bagira icyo babivugaho rwose. Nk'umwe mu bafana ba Rayon Sport bamwita Nkunda Mace, yanditse ku rukuta rwe rwa Facebook ati: "Ibi ni ibiki noneho mwokabyaramwe cyangwa se mwogahekamwe?" Ati: "Muze hano mundebere, mumbwire koko ubururu bwacu ko babwihaye bite?" Nyamara ibintu byarahindutse, AS Kigali ngo izambara ubururu n'umweru. Ibintu bikomeje guhindurika hano mu Rwanda. Birumvikana yakomeje yandika avuga ko ubu ngo nakiyambika nkajya kuri head office ya Rayon Sport kubaza niba koko ibi bintu byemewe. Ubwo birumvikana abantu benshi bagenda bandika biturutse kuri uyu mwambaro ikipe ya AS Kigali yasize hanze. Rwose mbona muri nimero 8 nziza cyane y'umusore Haruna Niyonzima, cyangwa uwo bita fundi wa soka cyangwa se Baba Muzazi, nawe rwose yawushyizemo, ubona ko ari jezi nziza cyane ibereye ikipe y'abanyamujyi ya AS Kigali. Birumvikana kandi ikipe y'abanyamujyi yari imenyereweho kwambara imyenda yenda gusa orange, ubwo rwose ikaba yamuritse undi mwenda izajya yambara yasohotse, kugira ngo nayo rwose ise nk'izamura compétition. Ariko birumvikana uyu mwenda w'ubururu n'umweru hano mu Rwanda umenyerewe ku ikipe ya Rayon Sport, nk'uko tuzi neza ko ubu umukara n'umweru bimenyerewe ku ikipe ya APR. Ni amakipe hano mu Rwanda amaze gukora brand, niko navuga, cyangwa se aba amaze kumenyekanirwaho ku myambaro, yuko andi makipe aravuka nibyo, amwe ntitumenye n'irengero ryayo, andi nayo agakura, ariko aya makipe niyo yamaze kubaka izina kuri iyi myambaro y'aya makipe. Birumvikana ku munsi w'ejo kandi iyi kipe y'abanyamujyi ba AS Kigali, birumvikana mbere y'uko banahaguruka rwose babanje no gusinyisha umukinnyi mushya bita Niyonzima Sefu. Birumvikana yakinaga ikipe ya APR, ariko ikipe iza kumusezerera biturutse ku myitwarire. Ikipe yavugwagamo cyane ni Rayon Sport, byaravuzwe, biravugwa, biravugwa, ariko birangiye uyu musore ayituye umugongo yerekeza mu ikipe ya AS Kigali. Ibintu abantu benshi bari kwibaza ati: "Se iyi kipe ya Rayon Sport, nyuma yaho umusore bita Nzigama Sabo Steve igire muri Mtibwa Sugar muri Tanzania, uyu Olivier Sefu akaba yigiriye mu ikipe y'abanyamujyi ya AS Kigali, Rayon Sport ubu noneho abandi twavuga basigaye ku isoko hano mu Rwanda ibugure ni abahe, cyangwa se mu karere? Ibi bintu byose ni ibyo gutega amatwi cyangwa se guhanga amaso, tukareba aho biza kwerekeza, kuko Rayon Sport inama nyinshi zimaze iminsi ziberamo, bavuga ko bari kwicara kugira ngo barebe abakinnyi bagura. Bamwita Munyakazi Sadat, yemereye ikipe ya Rayon Sport kuyigurira umukinnyi, nawe tugitegereje. Ariko navuga ko ekipe ya Rayon Sport abakinnyi benshi bari kuyivugwamo, amakipe atandukanye ari kubatwara. Ubwo ni ugukomeza tukabihanga amaso, tukareba kandi tukareba nimba koko iyi kipe hari icyo bizayifasha mu kuyubaka mu myaka iri imbere, kuko ekipe ya Rayon Sport ni ikipe ifite abafana, ni ikipe iba ihanzwe amaso n'abantu benshi. Ikipe ya Kigali yamaze noneho kwigarurira umwambaro wayo w'ubururu n'umweru, ubwo itwaye ibikombe abantu benshi bashobora kuyigoboka, ntawamenya. Ndetse n'imwe mu yandi ma ekipe ari mu cyiciro cya kabiri bita Gorilla, nayo bivuga ko ari Rayon Sport B, ubwo nayo iramutse izanye umweru n'ubururu, mu gihe iyi tuzi nka Rayon Sport byaramuka byanze, ubwo twaba tuzi aho byerekeza. Ubwo rwose ni uko biramutse bivugwa hano kuri The Econa. Icyo usabwa ni subscribe and share, ubundi tugakomezanya cyane kugira ngo ibintu bigende neza. Ariko aka kanya ndeka nashimire cyane uwo bita Gerard Ndayisenga, uyu munsi wadufashije ku busesenguzi bwe, atugaragariza kuba AS Kigali yakambara uyu mwambaro w'umweru, aho bishobora kugira cyangwa ikibazo bishobora guteza hano mu Rwanda. Ubwo Gerard, nawe ndagushimiye cyane. Ubwo rwose nawe igihe cyose twajya tukwiyambaza hano mu busesenguzi butandukanye kuri The Econa, turizera ko tuzajya dukomeza kuba turi kumwe. Kora subscribe. Umupira uyunguruye uhuza Abanyarwanda nawe ubuze Rayon Sport, kandi uzahora utsinda imvura by'umutwe. Ibyo urabyibuke, ibyo urabyibuke, Rayon Sport. Ushaka umupira uyuyunguruye uhuza Abanyarwanda nawe ubuze Rayon Sport, kandi uzahora utsinda imvura by'umutwe. Rayon Sport, kandi uzahora utsinda, ibyo urabyibuke, Rayon Sport. Turiya dusore twambaye neza we turabireba, turiho twinjira kuri sitade turabireba, kugira ngo dukine n'iriya kipe we turabireba. Ese ko dusa nare yawe yaba ariyo? Turabireba, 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 ni Rayon Sport imena mu makipe, shema ry'u Rwanda, mudatenguha inshuti za football, nyamamare mu Rwanda no mu mahanga we turabireba. Ikipe igezweho muri iki gihe turabireba, intangarugero mu kuyobora izama turabireba, mu kugarira bigahebuza we turabireba, ubundi karangwa na discipline turabireba, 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 ni Rayon Sport imena mu makipe, shema ry'u Rwanda, mudatenguha inshuti za football, nyamamare mu Rwanda no mu mahanga turabireba. Ubwa mbere mbona Rayon Sport Urizihirwa. Nakurikiye ukuntu ikina agapira Urizihirwa. Gacenga igatsinda mu bwitonzi Urizihirwa. N'ayandi makipe akayibikundira. Urizihirwa. Urizihirwa, urizihirwa se Rayon Sport, urizihirwa nabyo ukabikunze, ikindi ugashimisha abagukunda, Rayon Sport kuko waratsinze, urizihirwa. Bakunda Rayon, bakunda Rayon, nayo ikabakunda, ibereka umukino ushimishije haba mu Rwanda ndetse n'imahanga. Platini. Bakunda Rayon. Amerika, Uburaya n'Aziya yose. Bakunda Rayon. Abanyarwanda bo birahebuje. Bakunda Rayon. Bakunda Rayon, bakunda Rayon, nayo ikabakunda. Ibereka umukino ushimishije haba mu Rwanda ndetse n'imahanga. N'ubundi uwakunda yakunda Rayon. Bakunda Rayon. Burasirazuba naragiye. Bakunda Rayon. Burengero bwaryo naravukiye. Bakunda Rayon. Iriya ruguru narababajije. Bakunda Rayon. Hano hepfo mu Rwanda ho biracika. Bakunda Rayon. Bakunda Rayon, bakunda Rayon, nayo ikabakunda. Ibereka umukino ushimishije haba mu Rwanda ndetse n'imahanga. Ubundi uwakunda yakunda Rayon. Bakunda Rayon. Abanyamahanga bageze mu Rwanda. Bakunda Rayon. Bakerarugendo banyura i Rwanda. Bakunda Rayon. Abanyarwanda bari mu mahanga we. Bakunda Rayon. N'ibindi rero burya waratsinze. Bakunda Rayon. Bakunda Rayon, bakunda Rayon, nayo ikabakunda. Ibereka umukino ushimishije haba mu Rwanda ndetse n'imahanga. N'ubundi uwakunda yakunda Rayon. Bakunda Rayon. Yikundira icyo yikundira yuko itagira umwuka. Abana ibikwerere n'abasaza, bahinzi, abayobozi n'abacuruzi, abo bose n'abandi bakunda Rayon. Gikundira icyo umwana aratuka agakunda Rayon. Gikundira icyo ushumbura agiye aririmba Rayon. Gikundira icyo umusare nubwo ataririmba Rayon. Gikundira icyo tagisimani we yarayitondeye. Yikundira icyo yikundira yuko itagira umwuka. Abana ibikwerere n'abasaza, abahinzi, abayobozi n'abacuruzi, abo bose n'abandi bakunda Rayon. Gikundira icyo urugero rwiza rw'andi makipe we. Gikundira icyo ikinana ubuhanga n'ubushishozi. Gikundira icyo urava n'ishyaka rikayiranga. Gikundira icyo byanahebuze ikabyambarira. Gikundira icyo yikundira icyo yikundira yuko itagira umwuka. Abana ibikwerere n'abasaza, abahinzi, abayobozi n'abacuruzi, abo bose n'abandi bakunda Rayon. Gikundira icyo inshingano zawe Rayon Sport. Ibyo urabyibuka. Uhesha agaciro umupira mu Rwanda. Ibyo urabyibuka. Ishyaka n'ubutwari ukariharanira. Ibyo urabyibuka. Wakina akantu umugayo. Ibyo urabyibuka. Ibyo urabyibuke, ibyo urabyibuke, Rayon Sport. Ushaka umupira uyuyunguruye uhuza Abanyarwanda nawuze Rayon Sport, kandi uzahora utsinda. Ibyo urabyibuka. Rayon Sport rero mwibwire. Ibyo urabyibuka. Uziri udutera agahinda. Ibyo urabyibuka. Abagukunda turagushyigikiye. Ibyo urabyibuka. Kenyera ukomeze tuzahorana. Ibyo urabyibuka. Ibyo urabyibuke, ibyo urabyibuke, Rayon Sport. Ushaka umupira uyuyunguruye uhuza Abanyarwanda nawuze Rayon Sport, kandi uzahora utsinda. Ibyo urabyibuka. Ibyo urabyibuke, ibyo urabyibuke, Rayon Sport. Ushaka umupira uyuyunguruye uhuza.